bagoreka ijambo ry'Imana kugira ngo babone indamu, byakubabaje. Imana igiye kuguha iyo mpano. Wababajwe n'ibikorwa n'abanyamasengesho, wowe udafite iyo mpano y'amasengesho. Ubabazwa n'abakora ibitangaza, wowe udafite iyo mpano y'ibitangaza. Uravuga bagutera amabuye, ntugire ubwoba, iyo mpano nayo Imana irayikugabije. Tubahaye ikaze kuri Agasuda TV. Yes, turabasuhuje bakundwa n'Umwami wacu Yesu Kristo waducunguye ku musaraba i Golgotha. Ni iby'igiciro cyinshi iyo twibutse ko Umwami Yesu yaducunguye. Ntabwo tugira impungenge, ahubwo turanezerwa cyane kuko hari icyo Umwami yadukoreye. Hari abantu bari abanyantege nke, hari abantu batari bafite imbaraga, hari abantu batari bafite ubushobozi. Abo bantu b'abanyantege nke ntabwo babashaga kubona uburyo bwo kwiruka ngo biruke bajye gushaka inuma zo kugira ngo zibacungure, ariko Imana irabirebera avuga ati uriya munyantege nke ndimo ndamubona kandi hari icyo nkwiriye kumukorera. Hari urukundo Imana yagukunze, hari icyo yagukoreye. Rero mwene data mukundwa, uyu munsi tukuzaniye ijambo rigufi cyane, naryo hari icyo riri bukungure. Hari mesaje yawe iri muri iryo jambo. Ndakwinginze ntujye kure, ntujarajare, kuko hari ijambo tugiye kuvugana njye nawe, kandi Imana iri bukubwirire muri iryo jambo, iri bugukomereze muri iryo jambo. Reka tubanze turirimbe indirimbo ngufi, turirimbaho nk'igitero kimwe cyangwa bibiri, bivuga ngo ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Yesu wangize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane, kandi ibyo mfite byose niwe wabimpaye, Imana ishimwe cyane, kandi yarambabariye angiriye imbohore, yapfiriye amaraso yo mu mutima we. Yinezerewe cyane kuko yacunguye, Imana ishimwe cyane. Ibyiza yakoze mbifite mu mufasha, Imana ishimwe cyane. Niwufasha mu bintu byose bikomeye, Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose ni kwa isi, ahindura iyo mibabaro ngo anezeze, Imana ishimwe kuko yumva amasengesho, Imana ishimwe cyane. Ibyiza yakoze bifite mu mufasha, Imana ishimwe cyane. Niwufasha mu bintu byose bikomeye, Imana ishimwe cyane. Ibyiza yakoze bifite mu mufasha, Imana ishimwe cyane. Niwufasha mu bintu byose bikomeye, Imana ishimwe cyane, kandi yarambabariye angiriye imbohore, yapfiriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yacunguye, Imana ishimwe cyane.
ijuru abera bazamurika nk'izuba, Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo, tumwitegure kuko azagaruka vuba. Imana ishimwe cyane. Ijuru abera bazamurika nk'izuba, Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo, tumwitegure kuko azagaruka vuba. Imana ishimwe cyane. Ijuru abera bazamurika nk'izuba, Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo, tumwitegure kuko azagaruka vuba. Imana ishimwe cyane. Abageragezwa mumwitegure kuko azagaruka vuba. Imana ishimwe cyane. Abari mu rugamba mumwitegure kuko azagaruka vuba. Imana ishimwe cyane. Nimwe abatotezwa mumwitegure kuko azagaruka vuba. Imana ishimwe cyane. Bari mu rugamba mumwitegure kuko azagaruka vuba. Imana ishimwe cyane. Imana iduhana umugisha. Bakundwa bene data, mwitegure Kristo kuko azagaruka vuba, kubarwanira intambara iyo ari yo yose mwaba murimo, mwaba muhagazemo. Intambara iturutse ku gukiranuka kwanyu, intambara iturutse ku gakiza kanyu, mumwitegure kuko azagaruka vuba. Agiye kuza kubaha inkomezi, agiye kubaza kubaha ikamba ryo kunesha. Mumwitegure kuko ari mu nzira za. Uyu mugabo ari mu nzira za kuruhura abantu bafite imitwaro ibaremereye. Hari ibibavuna, hari ibibagoye muri iki gihe, ariko uyu mwami Yesu amumwitegure, mube maso cyane kuko agiye kuza kandi hari icyo aje gukora. Mana itugirire neza. Mumwitegure kuko araje vuba, ntabwo agitinze nk'uko mwabitekerezaga. Igihe gishize nicyo kirekire, ariko ubu ngubu mumwitegure kuko araje, ariko hahirwa abaza agasanga bari maso. Tugiye kureba ijambo rigufi rero, turasanga hano mu gitabo cya mbere cy'Abami. Igitabo cya mbere cy'Abami, igice cya 11 umurongo wa 26 niho duhera. Turasimbuka dusome naho ngaho nyine muri icyo gitabo cya mbere cy'Abami. Dusimbuke dusome igice cya 12 duhere ku murongo wa mbere. Reka dusome. Ariko njyeweho nzabakubitisha sikoropiyo. Yesu atugirire neza. Hano impamvu y'iki kiganiro, impamvu y'iri jambo, ni abantu bagiye bababazwa n'umurimo w'Imana. Hari abantu bari mu nsengero, hari abantu bari abanyamasengesho baba mu magurupe runaka, bakababazwa n'imikorere y'ayo magurupe barimo. Bamara kubabazwa n'iyo mikorere y'ayo magurupe, ayo magurupe akabirukana cyangwa se akabatesha agaciro, akabirukaho. Bari bazanye ubutumwa bwabo, babagiriye inama iturutse mu ijuru, ariko ayo magurupe arangije abirukaho. Rero abo bantu nibo bari kubwirwa ngo ntabwo bakwiye gucika intege ngo bave ku mwami, bave mu byizerwa, kuko Imana hari ikiri kubategurira,
hari ikiri kubategurira, iri gutegura y'amasezerano yabasezeranyije kugira ngo ibashe kuyabasohoreza. Ariko mube maso kandi mugumane n'Imana kugira ngo ayo masezerano yanyu niyazana isange hari icyo mwamaze, hari uburyo mwamaze kwitegura kuyakira. Imana itugirire neza. Uyu mugabo rero hamwe twasomye Yerobowamu, ahandi tusoma Rehobowamu. Abo bagabo bafite amazina ajya kwitiranwa, ariko ntabwo babyarwa n'umugabo umwe, nta nubwo babyarwa n'umugore umwe, ahubwo umwe yari umuhungu w'umwami Salomo, noneho undi ngo yari mwene Nebati. Yerobowamu yari mwene Nebati kandi yari umugaragu w'umwami Salomo, naho Rehobowamu yari umwana wa Salomo nyirizina. Bivuga ngo uyu Rehobowamu ntabwo yari yemerewe ubwami. Uyu Rehobowamu rero igihe yari ari hamwe n'umwami, abona umwami arimo arasana igicaniro, arimo arasana inkike za se Dawidi, ariko atagendera mu nzira zose Dawidi yagenderagamo. Uyu mugabo yabonye arimo asana inkike z'itorero z'abizera z'abanyamasengesho, ariko yitegereje uyu mugabo asanga ntabwo ari gushaka kwinjira mu gakiza. Noneho uyu mugabo niba yaramucyashye, niba yaramubwiye amagambo amubwira ati sigaho, ntabwo uri gukora nk'ibyo so Dawidi yakoraga. Amaze kumubwira aya magambo aramunenga cyane. Amaze kumunenga, Salomo umwami wa Isiraheli biramubabaza kuko anenzwe n'umugaragu witwa Yerobowamu. Niko gushaka kumugirira nabi. Uyu mugabo Yerobowamu ahita arahunga. Ari mu nzira ari guhunga, birashoboka ko yatangiye kwivovota no kwicira imanza, avuga ati Mana, kuki nagize ishyaka ryawe ariko ukaburetse nkaba mvuye mu bwami nkaba ngiye guhunga. Yerobowamu ubwo yasohokaga kwa Salomo arimo ari guhunga, ntabwo yiyumvishaga ko icyo kintu yakoze Imana yakinezererewe, ariko Imana yari yakishimiye. Ireba agahinda ka Yerobowamu kari mu mutima we, ko yagize ishyaka ry'Imana, ko yaburiye umwami, ko atari kwitwara nk'uko abitorero bakwiye kugenda, nk'uko abakristo bakwiye kwitwara. Yerobowamu uyu nguyu arangije aramucyaha. Amaze kumucyaha, Salomo nawe amwirukaho ashaka kumwicisha inkota. Yerobowamu ahita ahungira muri Egiputa. Amaze kugera muri Egiputa abayo. Umwami Salomo amaze gupfa, igihe cyo kwakira ubwami k'umuhungu we Rehobowamu, Yerobowamu noneho aratahuka aragaruka. Twari tugeze ku gapuwe ko mu nzira Yerobowamu avuye ibwami, arimo ashaka gucikira muri Egiputa. Uyu mugabo Yerobowamu igihe yari arimo kugenda, Imana yohereje umuhanuzi Ahiya, iramwohereza amutangirira mu nzira. Iravuga ati nabonye uriya mugabo wa Yerobowamu yagize ishyaka ry'inzu yanjye, yagize ishyaka ry'umurimo wanjye, yagize ishyaka ry'ibintu biri gukorerwa mu rusengero rwanjye, yagize ishyaka ry'ibiri gukorerwa mu bizera, mu bakristo, kandi bashaka barimo barabeshya iby'abakristo kandi batari abakristo. Barimo barambura abantu, barimo bariba abantu, kandi nyamara bababeshya ko ari abakristo. None abantu bamwe batangiye kuva mu byizerwa. None uyu Yerobowamu yagize ishyaka ryo kubwira abantu ngo ubu ntabwo ari bwo butumwa bwiza, ibi muri kwakira ntabwo ari bwo butumwa bwiza. Yerobowamu bamwitegereje baravuga bati uyu nguyu arashaka kutubuza umugati. Barangije bashaka kumwicisha inkota. Yerobowamu arahunga. Amaze guhunga, muri icyo gihe yari arimo agenda ari guhunga, Imana yohereza umuhanuzi Ahiya. Aramubwira ati rero Yerobowamu, kubera ririya shyaka wagize, kubera akarengane ugiriwe, kubera umubabaro uri mu mutima wawe, dore Imana igiye kuguha ubwami, igiye kwambura buriya bwami bene Salomo, iraza kuguhaho imigabane 10. None
ibi bivuzwe n'akanwa k'Imana isumba byose. Yesu atugirire neza. Ariko Yerobowamu agirira ishyaka, ntabwo yumvaga ko Imana yamunezererewe, nta nubwo yari azi ko Imana ibizi, nta nubwo yari azi ko Imana yabyitayeho, nta nubwo yari azi ko Imana yabibonye. Yerobowamu uyu nguyu rero amaze guhabwa ubwo buhanuzi aragenda kandi arakomeza arahunga. Hari abantu Imana ibwira ikintu bakumva ko kigomba guhita kiba, kitaba ako kanya bagatangira bakivovota, benshi bagasubira inyuma. Ariko ntabwo ari igihe cyo gusubira inyuma, kuko hari igihe Imana iba yarateganyije izakugeza kuri icyo kintu yakubwiye. Imana itugirire neza. Yerobowamu rero uyu nguyu aragenda yigira muri Egiputa. Amaze kwigirayo guhunga umwami Salomo, umuhungu wageze igihe cyo kwima ingoma rero, Yerobowamu bamutumaho aratahuka. Yesu atugirire neza. Hari abantu bagiye kwishyurira amakosa batakoze, ariko nibitwara neza ayo makosa ntabwo azabakoraho. Hari abantu bagiye gukorwaho n'ibintu byakozwe na bagenzi babo n'abababanjirije muri icyo gikorwa bo bari gukora. Ariko yemwe bantu mugiye kuzira ayo makosa y'abo bantu, mukomeze mwitware neza. Inyuma yabyo hari icyo Imana izabakorera. Uyu Rehobowamu yari umuntu uri hasi cyane, yari umuntu usuzuguritse, yari umuntu ubona ko mbese adakwiye ubwami. Ntabwo yari mu muryango we, ntabwo yari akwiye ubwami, ntabwo yari akwiye ubwami. Ariko Imana iramureba iravuga ati kubw'ishyaka wagize ngiye kukugabira ubwami. Wababajwe n'ibivugwa n'abantu b'abavugabutumwa bagoreka ijambo ry'Imana kugira ngo babone indamu, byakubabaje. Imana igiye kuguha iyo mpano. Wababajwe n'ibikorwa n'abanyamasengesho, wowe udafite iyo mpano y'amasengesho. Ubabazwa n'abakora ibitangaza, wowe udafite iyo mpano y'ibitangaza. Uravuga bagutera amabuye, ntugire ubwoba, iyo mpano nayo Imana irayikugabije. Wababajwe n'abahanuzi bari guhanura bagenda bagoreka ibyo Imana yababwiye, witinya, iyo mpano nayo Imana irayikugabiye. Yesu atugirire neza. Uyu mugabo rero Yerobowamu, Imana imugabira ubwami kubera ko Salomo icyatumaga akora ibyo bintu ni uko yari yishingikirije ku bwami yari afite. Imana rero iravuga ati noneho akira buriya bwami, ukoremo biriya byose byatumye ugambirira bikakubabaza, byatumye ugirira ririya shyaka, ugende ubikorere muri ubwo bwami ngiye kuguha. Kandi n'ikimenyimenyi, kugira ngo utazagira ngo ni ibintu bisa n'aho ari ingurukira, ni ibintu byabaye pare hazari. Akira imiryango 10. Uriya muntu wari usanzwe ari ubwami agiye gusigarana imiryango 2 gusa. Agiye gusigarana uwo muryango wa Dawidi kubera isezerano nagiranye n'uyu mugabo Dawidi, kubera isezerano nagiranye nawe. Niyo mpamvu ntazamwambura ubwami bwose, ariko wowe ngiye kuguha agace kanini k'ubwami, ngiye kuguha agace kanini k'agakiza, ngiye kuguha agace kanini k'impano z'umwuka, kugira ngo uzikoreshe biriya byose byakubabazaga. Yewe Yerobowamu, uramenye nyuma yo guhabwa ako gace k'ubwami utazitwara nka bariya bantu. Icyatumye banyagwa ubwami, icyatumye banyagwa ubwo bwami Imana ikabuguha, nuko hari icyo yarebyeho cyakubabaje nawe.
iryo shyaka wagize niryo Imana yatumye ivuga ati ngiye kubambura buriya bwami mbuguhereze wowe Yerobowamu. Ariko uyu Yerobowamu arangije kugera ku bwami aba indangare cyane, atangira kureba kuri ba bandi ukuntu bagendaga, ukuntu bitwaraga, ukuntu niba ari abahanuzi ukuntu bahanuraga, niba ari abavugabutumwa ukuntu bavugaga ubutumwa, ukuntu babaye ibirangirire, ukuntu bigize ibirangirire ku ngufu. Uyu Yerobowamu aratangira atera intambwe ashaka kumera nkabo. Noneho amaze gushaka kumera nkabo, uyu Yerobowamu ntabwo byamuhiriye. Icyo gihe niwe washyizeho cya gicaniro cy'i Beteli kugira ngo abantu bere kujya bajya i Yerusalemu gusenga, ahubwo ngo bajye baguma aho ngaho i Beteli. Uyu mugabo yahawe itorero, uyu mugabo yahawe urusengero. Amaze guhabwa urusengero, mu yandi magambo amaze guhabwa urusengero, Imana yambuye urusengero abandi bantu, itangira kumuha ku mpano zijyanye no gushinga itorero. Uyu mugabo amaze kurishinga, Yerobowamu we umaze gushinga iryo torero, aho kugira ngo uhagarare nk'uko Imana ishaka ko uhagarara, ubabazwe ni bya bindi byakubabazaga, utangira ubyirukane mu itorero ryawe, ahubwo yewe Yerobowamu we utangira kugira ishyari, utangira kwibaza ngo mbese ngo abantu ntibazancika bakajya hariya, ngo kubera ko ibi bitarimo, kubera ko izi mbyino zitarimo, kubera ko iyi myambarire itarimo, kubera ko iyi sisiteme y'ubutumwa itarimo, kubera ko iyi sisiteme y'ubuhanuzi itarimo, kubera ko iyi sisiteme y'ibitangaza itarimo. Uyu Yerobowamu atangira kugirira ishyari abantu bari kujya gusengera i Yerusalemu. Aravuga ngo abantu bazibuka Salomo n'ubwami bwe batangire bamveho. Yerobowamu atangira kurwana intambara y'umubiri. Yerobowamu atangira kwemerera abantu, atangira kwingingira abantu ku bana kuba batinganyi. Uyu Yerobowamu atangira kwemera bya binyoma by'abavugabutumwa bitangira kwinjira muri urwo rusengero rwe. Yerobowamu atangira kwemera babahanuzi b'ibinyoma bo kubeshya abantu, kandi abibona atangira kwemera bazamo ngo kugira ngo abantu batamucika bakajya muri ririya torero ryo hirya. Yerobowamu uri gukora amakosa. Yerobowamu aricara, amaze kwicara ashyira igicaniro kimwe i Beteli, ikindi agishyira i Dani. Maze kuhashyira ibyo bishushanyo, aravuga ngo ibi ngibi mujye mubiramya, niyo Mana yagukuye mu gihugu cya Isiraheli, ngo kujya mugira muri Isiraheli muri Yerusalemu ngo byabavuna, ngo ahubwo ngo mwebwe mujye musengera hano hafi. Mana itugirire neza, mwebwe mujye musengera hano hafi. Si ngombwa ko mukora ibi, si ngombwa ko mukora ibi, si ngombwa ko mukora rwa rugendo byabavuna. Ariko uyu Yerobowamu ntabwo ryari ishyaka yari afite ry'umurimo w'Imana, ntabwo ryari ishyaka afite, ntabwo ryari ishyaka afitiye agakiza ubwami bw'Imana, ahubwo ryari ishyari ryari riri muri we ryo kugira ngo yikomeze ku bwami, kandi nyamara yibagirwa umuntu wamuhaye ubu bwami. Ese we ntabwo uri kwibagirwa umuntu wakugabije ubwo bwami? Mana itugirire neza. Ntabwo uri kwibagirwa umuntu wakugabiye iyo mpano y'agakiza, ahubwo ukaba utangiye gushaka kwirwanirira. Wikoresha ubwenge bwawe, wikoresha imbaraga zawe. Icyo usabwa ni kimwe, ni ukurangamira umusaraba, ni ukurangamira Kristo n'imbaraga ze kugira ngo abashe kukugira inama y'icyo ugiye gukora hari imbere. Yewe Yerobowamu ntabwo ari ngombwa gushyira igicaniro i Beteli n'ikindi Dani ngo abantu batagiye Yerusalemu. Oya, ntabwo ari ngombwa kutangira abantu ngo kubera ko iriya mbyino ngo iri muri rwa rusengero ngo wowe ntayo ufite muri urwo rusengero ugatangira ukayikurura ngo uyizane mu rusengero rwawe. Yerobowamu uri gukora amakosa, kandi ubwami ugiye kubunyagwa, kandi urabunyagwa nabi kubera ko wowe wafashe ubwami kubw'isezerano. Sibura n'undi yafashe ubwami kuko ari umwana w'umwami, ariko we wafashe ubwami kubera isezerano, wafashe ubwami kubera umuhigo wahigiye Imana. Yewe Yerobowamu, uwo muhigo wahigiye Imana niwe ugiye kugukoraho. Uramenye bamaso kugira ngo ibyo bintu bitaza kukugarukira, bitaza kugukoraho. Yerobowamu kuko wamenye imbaraga z'Imana, wamenye icyo Imana ishaka, wamenye hari icyo Imana yakubwiye, hari amabanga Imana yahise ikumenera. Ariko Yerobowamu
utangiye gusubira inyuma, abo wasetsa, abo wanengaga utangiye kujya kubigiraho. Yerobowamu urimo urakora amakosa. Yerobowamu we kuba udafite abantu, kuba udafite abakristo, ntabwo ari uko Imana itabireba, ahubwo Imana irimo iragerageza umutima wawe kugira ngo ibashe kukwagurira ubwami. Ariko irabwagura mu gihe kiraza, ntabwo irabwagura nonaha, kubera ko iri kubanza kugerageza umutima wawe, iri kubanza gushungura umutima wawe. Niyo mpamvu ibyo byose bikuri iruhande. Ese menya ukuri gukorana n'Imana, menya agaciro ufite imbere y'Imana. Yewe Yerobowamu we, urashaka kwiyambura agaciro ufite imbere y'Imana. Yerobowamu rero arangije arema ibyo bicaniro. Amaze kurema ibyo bicaniro, iherezo nawe riba rimugereyeho. Hari abantu benshi bagiye kwamburwa amatorero kubera icyo kintu. Hari abantu benshi bagiye kwamburwa impano kubera utwo tuntu. Hari abantu benshi bagiye kwamburwa amatsinda bari bahagarariye kubera utwo tuntu. Ibigezweho bigiye guhitana benshi. Ariko ube maso kugira ngo ibigezweho bitaza kuguhitana. Mana itugirire neza. Uyu muhanuzi rero arahanura. Amaze guhanura, Yerobowamu ajya muri Egiputa. Ibyabare kuri Yerobowamu muri Egiputa ntabwo tubizi, ariko icyo nzi cyo umuntu uri mu buhungiro ntabwo aba anezerewe. Noneho uyu muhanuzi arangije ariheba cyane, aravuga kuki nahanuriye Yerobowamu mwene Nebati, ko namuhanurire ko azaba umwami, nkamuhanurira ubuhanuzi bukomeye, nkaba ndeba bitari gusohora. Yerobowamu uyu w'umuhanuzi arangije atangira kwitegereza abahanuzi bagenzi be, kandi babahanuzi b'ibinyoma. Atangira kubitegereza, bahanura bati ndabona bari gutera imbere, ndabona bari gushyirwamo, bari kuzamuka mu ntera, ndabona bari kubona amafaranga, ndabona ubuzima bwabo buri kugenda neza, ariko njyewe ubuzima bwanjye buri gusubira hasi. Uyu Yerobowamu w'umuhanuzi arangije aravuga ngo ubu buhanuzi bushobora kuba ari pirate. Utangiye kwita ubuhanuzi bwawe pirate igihe cyari gisohoye ngo ubone ingororano zabwo, unezezwe no gusohora kwabwo. Mana itugirire neza. Yerobowamu uyu nguyu w'umuhanuzi, kuba Yerobowamu yagiye muri Egiputa, yewe Ahiya we, wigira isoni, wigira ubwoba, wicika intege, witangira kwigira ku bandi, wari uri mu mwuka w'Imana, ahubwo ni uko igihe kitaragera, ni uko isaha itaragera. Ariko Uwiteka agiye kukugarukaho kugira ngo yongere akorane nawe, yongera kwibutsa amasezerano. Yewe Ahiya, nubwo wagiye ugahungira mu buvumo, humura, Imana irimo irakurebera muri ubwo buvumo, kandi igihe kirageze kugira ngo igusohore muri ubwo buvumo. Witinya rero ngo kuko umutima utangire kuva muri ubwo buvumo, ujya ku maradiyo n'amateleviziyo utangira kuvuga ko wibeshye. Ntabwo ari wowe wabivuze, ahubwo ni Imana yavugiye muri wowe kugira ngo bwa buhanuzi bugere kuri bene bwo. Ariko utangiye gucika intege, utangiye gusubira inyuma. Niki cyatuma ucika intege? Yewe Ahiya we, niki cyatuma ucika intege? Ko atari we wabivuze, urimo urakangwa n'iki? Nubwo Yerobowamu yagiye muri Egiputa akamarayo imyaka 2-3, nubwo Yerobowamu yagiye ahantu hatandukanye akamarayo imyaka myinshi, cyo Imana yamubwiye kitarasohora si uko kidahari, ahubwo ni uko igihe Imana yagiteganyirije kitari cyagera. Itegereze urugero rw'umwana muto. Umwana aravuka, bakamuterura, igihe cyagera umwana akagenda, ariko nubwo ari kugenda ntabwo aba aremererwa kujya ku ishuri, ntabwo aba aremererwa kujya kure y'umuryango we. Uyu mwana arakura, yarangiza gukura akagera igihe akaba umusore cyangwa se akaba inkumi, nibwo aba yemerewe noneho kuba yava mu rugo akajya kubaka urugo rwe. Igihe cyo kubaka urugo rwe rero iyo kitaragera, aguma muri rwa rugo,
aguma kwa se na nyina. Uyu Yerobowamu rero birashoboka ko atari yagera ku rwego rwo kujya kubaka rwa rugo rwe. Wowe urimo utewe ubwoba n'iki? Kuba imyaka ari myinshi ishize bya bindi Imana yavuze bitarasohora. Si ukuvuga ko Yerobowamu atazaba umwami, ahubwo azaba umwami. Wowe tuzi, ukomeze ube maso, ugumanire n'Imana yawe gusa. Nubwo amajwi abaye menshi kuri Ahiya, ariko natuze cyane. Imana yamubwiye ibyo, yo ntabwo igitsindwa, kandi ntabwo izagira ubwo Yerobowamu azagera ku iherezo rye itarasohoza icyo yavuze. Turabashimiye rero kubw'uwo mwanya wanyu muduhaye, kandi turabashimiye kubw'iyi mesaje yanyu mwakiriye, kandi muyakirana umutima ukunze, muyakirana ubugwaneza no kuba imbere y'Imana, kugira ngo Imana ibashe kubahishurira byinshi, kuko kenshi Imana ivugira mu migani, ariko iyo uyegereye igusobanurira byinshi kurushaho. Yewe Yerobowamu witinya, yewe Ahiya witinya. Ririya shyaka wagize, kuriya gucyaha wagize, kuriya gusakuza wagize, urimo uraterwa ubwoba nuko washyizwe inyuma y'ishyamba, ukibwira ko nta muntu uzaza kugukura inyuma y'ishyamba. Yewe Yerobowamu, hari icyo Imana yakuvuzeho, kandi yakikuvuzeho kubera impamvu y'ishyaka wari ufite. Ariko iryo shyaka utangiye gucogora, yewe Yerobowamu we, kuko itangiye gucogora kandi igihe cyari gisohoye ngo ujye kwakira ubwami bwawe. Kutangiye gusubira inyuma, igihe cy'amasezerano yawe cyari gisohoye kugira ngo wakire amasezerano yawe. Ese urayakira uhagaze he, yewe Yerobowamu we? Ba maso kugira ngo amasezerano yawe uyakirane ubwuzu, akugirire umumaro. Yewe Yerobowamu, Yerobowamu, menya aho ubwami bwawe bwaturutse, kugira ngo utaza kubunyagwa. Imana iguha umugisha, kandi Imana ikwiteho, iguha imbaraga, iguha ubwenge, ikurinde ya majwi ya Satani, iguhe muri wowe sisiteme yo gutsinda ayo majwi. Imana iguha umugisha. Amen. Mazina za turengera, itunyura